Tu
amasezerano uryo ufite amaguru y'imitego kandi umenye ko gasana ari umuganga ubuzima birashize rega yewe iyo aba ari njye wahitagamo nange iyo ari njye wahitagamo wahisemo ndetse kandi wanyuze imitima y'abari ninde cyokora njye numva gasana yabo wanjye rwose ariko nabwo mbona rusiza nagukunda uzamukunda wa aha bibaye ko mbishaka ko ndetse cya rusizano wagica hano yewe ariko disi buriya ko kumuzizi cyane ariko ntagukunda yesi nikunda nabora oya nukuri nukunda gukunda urya rwose wenda buriya yakubera umugore hakuze ukuntu warugiye urakiza hano kidutera gihera wakirukanya rwose kwihangana burya urukundo ruzagera aho ruze yewe urukundo ruze ntagende yewe n'urukundo reka mbanze no guhindura imyenda maze nze dutegure ibya nimugoroba ibindi turabisubiramo hatoya harya wari wagiye byagenze bi ntabwo bimwe ariko ndiye ubura wakunze cyane kubona rusizana nubwo gifite amaguru y'imiti kigiye kandi ubwo ugutse kukivuga abona kije wabona kije ubundi ngo gukora oya mwende ko none kirahe buriya cyakuvira n'umugabo n'ikintu twakiyamira yewe yewe ndaga rusizana ukuri urwabonye yewe mwana Ibyo ni umuntu ufite wawe ndamukurikira ntabwo ntibwagivugaga yise kiri ahise aza da twagira ngo cyatwumva imitego no kuyihanganira buri rukundo niruze rwose uzabona nta rukundo ngera ndagiye kitasanga muri aho ninde ni umugenzi mbese ni we rusize murakoze kuzuba murakoze ni amahoro se ko harahurikize bisa abandi bari hehe ni bande sutsinda mbwire nawe hari undi nyine wibagiwe ndabyumva mukesha imana arahari reka mukurebere nako nguriya nanzuza umwari wose wose wumve mukesha ndaho rutazi yaza mu makoni hano ngo ba hobe disi mukesha imana hobe rusiza ko waje uhanikaze simanika ari wumbwira wangiza umutima wanjye usa ni roza wahuruje impungu byose noneho ni ibiki ntabyo kandi ni ibyo ngo byumve byumvishe ko nagushatije uno munsi ese barabona kwandikiye ubushize barayibonye heruka ibaruwa yawe umwaka ushize wongeye kwandika se kandi niba naranditse ikakugeraho ntigaruke mu gisanyi imbere y'umuryango kwibashaje ayo mazina yandi mwarije wiyandikiye wari urihaye nde yego ko mana none niba hariho harimo amabanga urumva nakwandikira mukesha imana n'amabanga mubwira ubwo nibyo baragutengushye ni ukubikurikirana rwose ababikoze bakazahana mbabajwe gusa nuko mukesha imana atamenye ibyo namubwiraga urabimbwira mu magambo ntiwibereye hano se ese ubundi ko ibyo nakubwiraga byose bikubira hamwe ko mukesha imana ari ihuguza ryanjye usa niho usa n'iroza uwo nkundo mbese urankunda ndabibona ariko amafaranga yawe y'impapuro n'amabahasha akwiye gusugira ntakomeze gupfa ubusa yapfa ubusa agusanga nyamara wayobeje ibaruwa yanyu n'umwanzi wa mwembi ni umwanzi rwose rero rwose mukwiye gufatanya mukamushyira ahagaragara kuko bitabaye ibyo yakomeza amakosa akanabikina ku mubyeyi gusa njyewe nabigenza rusiza ntazakora uko ashoboye nzasaba imana uwo mugira nawe azamenyekane nta kindi kintu ubundi yanga kumenya ibyacu bimureba kandi wabona umunsi mwijima aha namumenya ne ko nari imana wasanga hari umuhungu nakwiye gushakisha uburyo bwo kudusangira ngo wakuyemo rusizana yakuyemo ushobora kuko kuba yakorewe mu rurembo ntawe nzi rusizana yakuyemo njyewe ubwo si ibyo koko ubwo ni cyo cyagira ndi umutima wawe wera usa niho usa n'iroza usa n'inyangira cy'igihugu niko mbwira rwose ni cyo cyagira gusa umusirimu muzima nkawe aratukana ku mugaragaro avuga ibitantamaka ariko iyo bagutatse kubera ko bagukunda ukeneye ufite muramaka kugoboka ntukomeke iso niki ngo ni muramu wandi gusa amaso ntaguha reba ubyibwire ubu ntacyo mbona njyewe nasize ko kwicara ku ruhande aka noneho nkwegere nakwereka mu imbere yewe birakomeye noneho ahubwo birashekeje nawe dushize abandi bahugurika sinjya kwiyicarira nakwitegereje nakubonye nibyo reka nkabona kugaragara hose kandi nkagaragara neza umukobwa uzana azaba izi mbana usibye umugabo utambaye nkanjye mugusetsa ni uwambere nahubera mubirebe gusa umugabo ujundi amanatira abakobwa nkamwushuye no gusuzuma agaragaza ko arateza ndakubye ko hano mvuze urajyenda koko n'ubundi numvaga amasaha nateganyije bitwe nkarangiye ubu ni umwanya w'ibintu bikomeye bikomeye nkanjye kandi buri wemera ko nkomeye nkomeye kurusha imwe cyangwa imikwege ya telefone nkomeye nk'imikwege ya telefone ntabwo mbana nawe arashinga ubwo nturamenya
kabisa ko kugira umugabo ukomeye nkanje nta kabisa aho nyizo bose bamutinya abarebyo bose bitaza ubwo se umugore yabyaba bimumariye iki yagendera kuri cyo gitinyiro akagendera kuri cyo gitinyiro bityo ni kimero kikiyongera yasi umugore yigisimba Banking, funguza call, bitsa, bikuza, ishura fagitire z'amazi n'umuriro, services za Western Union, na MoneyGram, n'ibindi byinshi. Gana agent wa Equity Bank kwegereye maze bikorohere. Equity Bank, you're listening, caring partner. Uzitonde none ngaragenda atiriye turitikisaho dusaba uhitonde
none who I be able to, a million we from a year.
ukuntu yahoze yisekesha aha nzabambarirwa ariko sifoto ya Gasana nzayikura hehe Gasana we Gasa ibyo ugiye kumuresha aha nuko kusigaye wivugisha uvuga Gasana aho nubuhoro da yego cyo manifesto karame uri ibyawe na Gasana ntibyarangira ibikize uriya ntazagusaba yewe ntacyo arambwira ariko mbona bishoboka jyewe se umunzabo wange uzaba Rusizana hati murekezo ukomeza kunuka niyo byagenda bite sinajya kwa Rusizana ariko wajya uvuga mukongo nziga nziga iki wajya uvuga uziga ko nziga nziga iki aho kujya kwa Rusizana Gasana yadutwara twembi yego abakewe bava indi umwe yewe byaba ari bibi yewe ngiye kukubwira ikintu ariko ntuseke oya uretse wenda ko nta kundi byagenda ubundi nanjye numva nkunda Gasana bitangaje ye nanjye ndabibona niko nta mafoto ye waba utunze kugira ngo se bigende byibuze nzajya mureba n'igihe azaba yarakwijyane yo hari aho aherutse kunyoherereza reka nzanure urayafite yo we ngize imana ko reka nkurebe ngerahubwo ntashyize hano hafi ari ngeyo abonye we se abona akira ndi neza bitangaje we dore natatse wariye twarushaka gusatwariye ngiye gusa ariko wibike neza aho humura nayibike cyane rwose aho imvura itagwa umva nawe ra ahubwo urakoze reka ya noneho njye asubize iyi yasubiza nta kibazo iyi niyo nijyanira niyo nakunze rero Gasana we ifoto niwe musamusa ndamugutwesha ngeze amahirwe gusa keretse umuti wawe aroho niba udakora yagiye kwa Gasana ubareho baraseka basekerana naho njyewe ndaho gusa rwose ndabona aho bicaye mu birori bya mushiki wa Gasana Gasana we harya ngo nari kujyana na Mureke Yesoni ntibishoboka ntibishoboka rwose uretse nyine ko byahuriranye n'uko ngomba kujya kwa baro ariko se koko buriya Gasana nzamubonera n'ukuntu mukunda n'ukuntu yantwaye rero namukiriye Gasana we Ora mukeshi bana mukokoza ryanje. Niki kikuzanye hano iki gihe? Ushe kwenda iki? Ari kuwagiye ugutisha makirwa. Si byo ufite mu ntoki nibiki? Yewe byari byawe. Uretse ndeba ko ndabona udahari rwose. Niba hari uwakunda umyombwira vuba ko nihuta. Ariko mu gihe ufite ubuntu. Reka kubonekere. Ariko ritira kare nkubwira ko nihuta. Uranera igihe ahubwo ihute genda. Ariko. Ariko uramenye undi we? Zikore rusezana nta kindi. Abicana nabwo gatawumwe. Bise yewe, igihe ni igihe ndubize se. Ubu ureba. Ako kandi gikaza bagakuye he? Itonisi, itoni nk'iki. Yego. Nabi sa. Yaba ndabona. Nani kandi se. Ubona kubiri abyatuma ni wari kubona cyaka. Hmm? Ukase ni bicuruzwa bya magendo ubunza. Eh, nasi mama ke. Yewe. Aha. Ya wibesha ushobora kuronyera ibyashara. Ntabwo ari hano pe. Ayo ampa yose natora yo. Nayo nifitiye yewe. Reka nigendere. Cyakora disi. Kandi niyo sanda bikunze. Wabitwaise. Aha. Nobimaye ngo migushikirize. Indera. Eh wawundi nawuzi. Wawundi kwa ibiteka ryose. Aha ariho hose ijo n'umunsi. Ni data mwawe yase. Kugira ngo wigeze munyereka se. Ukwereka kubera iki? Ariko se ngiye nyereka ku kandi na yasara. Eh mbeka kanzu we. Ngiye nirebere. Aha. Cyakora nantinza. Ewe biba harimo ni nkweto. Biba. Ego ko. Bego dukwita twiza we. Usanze nihuta mba nwigeze. Oya, ibyo byose nakubwiye ko ari byawe, ni byawe rwose. Nawe nande. Nawe nande. No guhora ku mutima. Wakutije abandi bose. Urashaka kuvuga nde? Je Rusiza ngukunda. Yewe urakoze Rusiza. Nkore ibyo ntatekerezaga pe. Zarambe bike ngaruke tuvugane gatoya. Uko mfite aho ngiye kandi sinshaka. Eh, nta kibazo. Aho kiri ni hamwe gusa. Asa namara kumukubita kandi ikaza hawo. Nimwete natumije nayo bimaze. Yo vamos a su lado.
Ora muri keso. Ora gasa. Cyangwa meka. Ese ni we gasa. Mura mura. Mura ariko. Yego. Eh. Amahoro si. Amahoro amahoro. Eh. Icheresa. Eh murakoze. Yego. Makuru kise. Ni meza. Mm. Izuba seda. Eh, cyangwa ni yumva. Eh, yakunjije koko. Yego yego yego. Muri keso ntabwo ntinda. Eh. Narije ngutwungurana ibitekerezo ku bintu byacu. Eh. Urabona twabishyira ryari, urabona hazakenerwa iki, mbese nawe urabizi mu bintu by'ubukwe. Ubwo mukesha Imana nawe aranyunganira. Ubwo se urabona nafata ijambo bwa mbere nte mu bintu bifite mu ruhare rw'indorerezi. Wowe ntabwo ari urw'indorerezi. Oya, si urw'indorerezi ahubwo ni urw'ingenzi. None se ibirori bya Murekeye Isoni si ibyawe? Iyi n'ubundi rwose. Kimwe ni uko ibyawe byaba ari ibya Murekeye Isoni. Nanjye se ni ibyaryari. Umure nawe bizaza. Umva ko ibyaho bitazaza vuba da, uriya bishyize so wawe. Cya kikorokoro wawe nusiza. Kikamukira ngo urutere kurasa. Nzabona ngeze ishi. Eh, uraho, injira. Eh, uraho neke iso. Uraho rusiza. Eh, mkume. Yego. Eh, ta, iraho nyanye erati. Hehehe. Uraho rusiza. Nyanye erati ese kanini. Tasa, mkumele mkume. Eh, yego. Eka mwegeri. Ya uraseka ugasa n'umuseke wiye uraseka ngamari uraho rusiza ubu ndaho eh ndaho reka nze twicarane banza ubabere n'abandi oya reka mwegere se wakwegere ugasa n'umugenzi wawe kuri mu biki reka da mugenzi wanjye ni wowe wowe ni simbi ryo kunyanja wowe ni inyange yera kizo wanjye ariko eh ariko se ko numva amagambo yawe nivuga amagambo avuga batavanguye eh ugomba nageze mu nganzo y'urukundo rega Amahoro sari. Eh, amahoro. Oya. Amahoro ntayo. Amahoro naye gasana na muri keso. Amahoro naye awe unzanyana. Eh? Ngo mumari ni iki sera? Eh, muri kizi byo nkubiye. Ngira numve. Kishima. Urumwarwa rusabandi. Ubarusha kunyu. Gusa ni nyange yera ati. Kishima nokwiye. Ndio bashaka rwose. Yo, nakumvise. Sato wataha nkaza gusubiza. Ekata. Ndajana na gasana. Ko tutazanye se sha. Ndatahana nyuma yawe nuri. Kusinjwa je numa? Ya bana kare twanze kugusuzugura ariko twari mu magambo akuri. Nokuri pe. Ndaya njyurushi. Aya komeje cyane oya hanitse niko. Wo sobteye. Uwe. Erega nanu ndi wakumva iby'inyange n'izo anu kwese. Ga yo mvuze gutyo. Eh ni wowe mvuga. Eh ni wowe mvuga rwose. Ariko mukeshima. Ubwo mwarebye uko muduha kanya namwe mukakira. Ntiwumva ariko gutyo kuderanja tuderanja abandi. Nari kimuherekeze asagaruka undi munsi. Eh ndabaretse ariko ubutare ninza sinzi. Ariko sa ntacyo ariko reka ngende nzagaruka sana dadi. Oya nakunda bintu cyo. Bintu gasana nabari kubanza kugenda nani waje imbere. Aho ngiye. Wese urasigara ugira uti. Urasigara ugira. Ariko sha ndakubangamye. Cyane uhagovanga mbaze ngende kubangamye. Wa watize kwibona rwose. Ntinzi. Yewe ni tumurekeze se twese urasigara ugira uti. Ndisigara ku rugo ntabwo mwaba mugenzi ko munyizi kandi amayezi muragaza ya sharu siza reka ngende genda genda urukunje wiruka cyo koze muri keso niwe ndabizi uwo yashinganye nyamara nange ndashinganye inzu ushinga se ariko se gasana tegereje igihugu ngaho ngende sha wirirwe Ni zeko ibinya bitari bukwice usigara gutya n'akazi. Eh unakubisa kubona ndebana na mukesha imana asana tandukanya Nabo nyamara rero ko muri wa ku mutima wanje ariko nawe mukesha imana Ega ndiye bakwira mukesha imana ndabona rengera Ni wowe urengera Ubu nuramenya gaciro kanje kukuri Gaciro kawe ni rusiza na njye Ego mama rero gaciro kanje ni wowe Ego mukesha imana Ukomeza kuriringanya kunyemera ubuzuri wo ndiwe Nuwoze imbere n'inyuma hasi no hejuru iburyo ni umusoko rusizana
Sukundu mwana wa? Yee. Nuhundu wa wano. Yee. Tata nuzukwa mutwale? Yee. Uri jase, mutwale wa hei. Atukwale mumbinga kama nukagashara. Yee, koko mwana. Mwati baigita eshanu susu? Yee. Ayo kazi nani? Hei, jagabana narusine. Hino ni ugaju. Hito ni karari na horu guru mikiri. Yee. Yee. Yee, numutwale wa ibje kani nizamu singura. Kanu bisa bawa fikir khusus. Jauh ini. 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 J
ntunyuwe ngo niwe rwose ashaka Ashobora koko kuba ari umuntu muziranye rusizanya nange kumwira ngiye kumujyana kwa muganga nakira nzamubwira ubugome bwanyu uzakubwira kuki wanze ko tujyana se ariko mukeshima sha Ni bara nu kunde sin dina
nzapfa kubyihangana ariko azazi waje rwose uko byakwitwa kose ngo nzaza nero ayo mafaranga nakubwiye ibihumbi 15 byo kuzuza biri rwose nta kibazo gihari rwose urakoze nuko uzabishobora wenda 25 yeah ubwo no kugenda nawe merekeza kugira umuti wanyu udapfa Ugira gukora
bantu mama fanga jiravuba na matanga jiravuba ena ngai no tirote no tirote dusha benu tu mutu angelwa tukijini na maze maze mukoro kimvayo ngauza na nuo mpia jiravuba uza ne ngakogara neza wemye mukusi nuko uyu mwenda rero ndagenda ngukubita umubiri wose ubwo ngubwo ni nawe mukeshimana yaba ari kuguhungura wumvise nawe uzajya uvuga ngo mukeshimana hungura uwawe nibyo gusa wumvise ibintu nabyo urabibona ngaho ngiye gutangira Muraho. Ego. Muraho Rusiza. Ego. Ukomeye cyane.
Umusume.